bene data bakundwa nongeye gushimira imana ku bwanyu kuko munyemerewe kongera kubana nanjye muri iki kiganiro dukomeza kuvuga ku byerekeranye n'inzira ndagira ngo bamenyeshe ko inzira ari imwe ijyana mu bugingo ariko kandi hakaba n'indi nanone ijyana mu irimbukiro yesu kirisito mwivanje nuko yanditswe na yohana mu gice cya cumi na kane ku murongo wa gatandatu ntiwe wavuze ati nige nzira ntige kuri kane n'ige bugingo ku buryo ntawe ushobora kujya kwa data ntamujyanye ijambo rero ari we yesu kirisito tumugereranyije n'ijambo ry'imana nk'uko tubasha kurisoma mu byanditswe byera ni inzira tubasha gukurikira maze ikatugeza mu bugingo buhoraho yesu kirisita ubwo yakunze kuvuga aya magambo avuga ati amagambo mbabwira ni umwuka kandi ni ubugingo byumvikane rero ko ijambo ry'imana ari ubugingo kandi warikurikiranye nurumva ko nta handi ryamugeza uretse mu bugingo buhoraho nyamara nk'uko ijambo ry'imana ari ubugingo uko niko n'ijambo ry'umwanzi naryo ribasha kuyobora urikurikiye mu irimbukiro ry'iteka nk'uko duhora tubivuga rero umuntu yahise mu inzira y'irimbukiro aho guhitamo inzira y'ubugingo ubundi imana yari yamuremeye inzira y'ubugingo ariko agiye kumva yumva ijwi rimubwira riti ntabwo uzapfa ahubwo nawe uzamera nk'imana umuntu rero yumva iryo jambo ry'umwanzi maze ubwo ryari rimugejeje harinda imukara imana nyiri imbabazi ni zose imana yuzuye urukundo igoboka umwana w'umuntu ubwo yamutangiraga igitambo cy'icyaha kugira ngo atamanuka muri ryarimbukiro ubwo umwanzi yashaga kumuruhamuri ryarimbuke ni bwo ijwi ryumvikanye riturutse mu ijoro riti yewe muri imbuzi w'abantu sigaho kuko uyu munsi nababoneye incungu kuko niko umucunguzi yatuvukiye maze aza kutubera igisubizo cy'icyaha ku buryo yishyuye umwenda wose w'ibyaha ntiyagira na busa busigara uba bamwizeye bose baridegembye ndetse buzuye umunezero mwinshi ushingiye ku byiringiro by'ubugingo buhoraho bafite hari umugani yose yaciriye abantu werekeranye n'umuntu wari ufite abana babiri noneho ngo akabwira umukuru ati jya kunkorera mu murima wanjye uwo mwana mukuru ngo agiye kumusubiza aramubwira ati ndanze ntaho ndi bujye noneho yegera umuto yaramubwira ati reba umwana wanjye ngo ino wengutume mu murima wanjye umuto yara ati data ati ndaje ati kandi ndajyayo ubwo uwo mwana yemereye ese ko ari ujye mu murima ariko ugitangaje nuko uwo mwana ntaho yigeze ajya hanyuma wa undi mukuru wari wahakanye aza kwisubiramo aravuga ati iki kintu nakoze ntabwo ari cyo kuba data adatatumye mu murima we nkaba nanze kujyayo uyu ntabwo ari umuco mwiza wa mwana mukuru yisubiraho maze aragenda ajya mu murima noneho abaza abantu ati muri abo bombi ninde wumviye se ese ni uwavuze ngo ndanze ntaho ndi bujye cyangwa ni uwavuze ati nda ndagiye ariko kandi ntagira aho ajya uko niko imana ihora itegereje kubona umuntu yisubiraho nubwo umuntu yafashe umwanzuro mu b'imbere ariko kandi ubuntu bw'imana icyo bubereyeho ni ukugira ngo bwemeze umutima w'umwana w'umuntu maze uwo mwana w'umuntu nawe umwanzuro wo kugaruka imana imugarure mu mwanya we ngo niko imana yavuze iti nimukure ibishimwa mu bigawa muzahinduka nk'akanwa kange nimugaruka nange nzabagarura maze mbashyire mu mwanya wanyu ubuntu bw’Imana buturehereza kwihana, kugira ngo wa mwanzuro mubi twari twafashe tuwuveho maze duhindukirire imana imana nayo yuzuye imbabazi itugirire neza idusubize mu mwanya yari yatugeneye n'ubundi kuko ngo umunezero wayo wari ukubana n'abantu ikibazo abantu ba kera rero bagize ubwo bumvaga ijambo ry'imana ni nacyo kibazo abubungubu bagira usibye ko aho batandukanira ni uko aba ba kera bo bahakanye byeruye bati ntabwo tuzagendera muri iyo nzira mbese neza neza wagira ngo uyu mugani Yesu yawuciye ashaka kugereranya aba bantu bo mu isezerano rya kera natwe ba none bo mu isezerano rishya abo mu isezerano rya kera ngo imana yari yababwiye iti nimuhagarare mu nzira cyangwa se mu ihuriro ry'inzira maze murebe kandi mubaririza aho inzira nziza iri aba ariyo munyuramo nibwo muzabona uburuhukira mu mitima yanyu maze abo abantu bagiye gusubiza baravuga bati ntabwo tuzayinyuramo abo ni abakeraberetswe inzira ariko barahakana bati ntabwo tuzayinyuramo kandi koko byaje kugaragara ubwo Yesu ukuyisitu yazaga hano ku isi yasanze abantu bitwa ko bavuganira imana abantu bitwa ko ari abanyedini abantu bavuga ko bayobora abandi mu nzira igana ku mwana ariko yesu kirisitaje ubwo yahamagaraga avuga ati ndamwe abarushe n'abaremerewe mwese ni muze mu nsange ndabaruhura. baravuze bati ubwo buruhukiro wowe utanga ntabwo dukeneye ahubwo batangira gucura imigambi yo kumwica tekereza nawe aba bantu bari barafashe umwanzuro ku buryo rwose bo ntabwo ibintu byo kujijinganya byabagaragaragamo kuko icyo bari barahisemo nyine cyarumvikanaga nyamara biki gihe cyacu bo ntabwo bahakanaberuye kugendera muri iyo nzira ahubwo baravuga bati iyo nawe tuzayigenderamo ariko kandi n'izacu za kera nazo ntabwo tuzazireka mbese ugasanga ari ba bantu batambikije bashaka kugendera mu nzira ebyiri icyarimwe bagashaka gufata impuzombi bati amategeko ya munsi natwo aratureba ariko kandi n'ubutumwa bwiza bwa Yesu ukirisitu nabwo ntabwo tubwanze ubu Yesu isi turamwizera hanyuma tubashishe gukomeza amategeko mbese bafite ukuntu bagenda bavanga ibintu ku buryo utitegereje neza ushobora kubitiranya n'abakirisitu ukabitiranya n'abakiranutsi ukabitiranya n'abagenzi bajya mu ijuru mbese ukumva ko ari bene data ku buryo rwose nk'abana b'ibitambambuga babasha kubayoberamo bakifatanya nabo bo bibwira yuko ari abagenzi bajyana mu ijuru Yesu yesukirisitu we rwose ntabwo yegeze ahisha abantu yuko atari buri wese uvuga ngo umwami mwami uzinjira mu bwami bw'imana ibi Yesu yesukirisitu yabivugaga yeruye yewe ngo n'abazaza bamuratira imirimo bakoze mu izina rye ngo ijambo azabasubiza ni uko atigeza abamenya ngo maze abirukane bamuve mu maso kandi urumva nawe icyerekezo cy'abajya aho abirukanywe n'imana berekeza muri icyo cyanditswe Yesu yavuze ko abavuga ngo mwami mwami atari ko bose bazinjira mu bwami bw'imana hari ijambo yavuze ari naryo jambo ngenderwaho risobanutse kuri bamwe ariko kandi rikabera urujijo benshi ni uko yese yavuze ngo abazajya mu bwami bw'imana niba abandi gusa bakora ibyo data wo mu ijuru ashaka icyo kintu rero umwanzi akiyoberezamo benshi na none agerageza kubumvisha yuko iby'imana ishaka ari ugukomeza amategeko yayo nyamara ntabwo ibyanditswe byera byabuze gutanga igisubizo kubera yuko abo muri icyo gihe cya yesu kirisito bahereye ko bamubaza bati tubwire imirimo y'imana iyo yo kugira ngo tuyikore niba icyatuma twinjira mu bwami bw'imana ari uko dukora iby'imana ishaka wowe tubwire gusa imirimo y'imana hanyuma tuyikore ubwo rero iyo yese agiye kubasubiza yarabasubije ati umurimo w'imana nguyu ni uko mwizera uwo yatumye. aya ni amagambo ubasha kwisomera mu ivangire uko yanditswe nayo hano igice cya gatandatu umurongo wa makumyabiri n'umunani ndetse na makumyabiri n'icyenda nyamara muri icyo gice cya gatandatu ibyo bintu yesu yakunze kubigarukaho cyane aho avuga ku murongo wa mirongo ine ati kuko icyo data ashaka ari iki ni ukugira ngo umuntu wese witegereza umwana akamwizera, ahabwe ubugingo buhoraho nanjye nzamuzure ku munsi w'imperuka nyamara si muri icyo gice gusa ahubwo ni henshi yesu kirisite ubwo yagiye agaragaza ko kumwizera byonyine bihagije kugira ngo umuntu ahabwe ubugingo buhoraho usomye mu gice cya gatatu kiyo vanjine uko yanditswe na yohana ugahera ku murongo wa cumi na kane kugeza ku wa cumi na gatandatu hari amagambo agira ati kandi nkuko Mose yamanitse inzoka mu butayu niko umwana w'umuntu akwiriye kumanikwa kugira ngo umwizera wese abone guhabwa ubugingo buhoraho kuko imana yakunze abari mu isi cyane byatumye itanga umwana wayo w'ikinege kugira ngo umwizera wese atarimbuka ahubwo ahabwe ubugingo buhoraho komeje ku murongo wa cumi n'umunani aragira ati uwizera umwana w'imana ntateka azacirwaho nawe utamwizera we amaze kuricirwaho wakomeza ku murongo wa cumi n'icyenda hakagira hati uko gucirwaho iteka ni uku ni uko umucyo waje mu isi abantu bagahitamo umwijima kurutisha umucyo babitewe n'uko ibyo bakora ari bibi nuko umucyo waje mu isi abantu bagakunda umwijima kurutisha umucyo babitewe n'uko ibyo bakora ari bibi ubundi mu mwijima ubuzima buba buri mu kaga ikintu icyo ari cyo cyose kibasha kwangiza ubuzima bw'umuntu kabone n'aho yaba atari umwanzi ukugiriye nabi cyangwa ngo uribwe n'inyamaswa y'inkazi umuntu ubwo ashobora no kwigonga ku kintu kikamukomeretsa abasha no kuba yahanuka agaca umutima kandi icyi imana ishaka ni uko hatagira n'umwurimbuka ariko se umuntu yari indahura n'izo mpanuka zose ziterwa n'umwijima nk'ubwo yavuga yuko atigeze amenya inkuru z'umucyo cyangwa ubwigomeke bwe nibwo azaba azize si ndabona umuntu wumuswa nk'umuntu wahitamo umwijima kurutisha umucyo ariko mu rundi ruhande nanone ndabyumva kubera yuko ngo umwami w'iyi isi ari we sekibi ngo yahumye benshi amaso kugira ngo batabasha kubona umucyo w'ubutumwa bwiza uba ariko icyo nkwifuriza none woteze amatwi ni uko wahitamo inzira y'ubugingo kugira ngo ubeho kandi ukemera kumurikirwa n'umucyo w'ubutumwa bwiza uramenya ubu buntu bw'imana ugiriwe none ntubupfushe ubusa maze imana yo mu ijuru kumpera umugisha